Ni inkuru y'incamugongo kandi iteye ubwoba yuzuyemo ubunyamaswa yumvikanye mu karere ka Ngoma mu murenge wa Rukumberi, aho umukecuru w'imyaka 66 yishwe aciwe umutwe n'abagizi ba nabi batari bamenyekana, aho babiri muri bo mu bakekwa maze ko bafungiye kuri sitasiyo ya RIB yo mu karere ka Ngoma mu murenge wa Rukumberi kuri sitasiyo ya RIB ya Kibungo. Iyi rero ni inkuru yumvikanye muri iki gitondo, aho ivuga ko mu karere ka Ngoma murenge wa Rukumberi akagari ka Rubungo umudugudu wa Kabungo ariho habereye aya mahano yuko uyu mukecuru w'imyaka 66 yaje kwicwa atemwe cyangwa se aciwe umutwe n'abagizi ba nabi batari bamenyekana. Nshuti bakunzi ba Arimba TV, rero bimwe mu bibazo uri kwibaza wakabibaza ngo ese uyu mukecuru yabaze iki, abamwishe bamuhoraga iki, ese abamwishe bo ubu kano kanya baba bari hehe, ni iki mu by'ukuri cyateye uyu rupfu rw'uyu mukecuru? Inzego zitandukanye zireberera abaturage zavuze iki kuri urupfu? Ubuyobozi bw'akarere bwo bwavuze iki? Ese ubuyobozi bw'umurenge bwo bwavuze iki kuri urupfu rw'uyu mukecuru? Ese ni iki mu by'ukuri ubwo abaturage babonye urupfu cyangwa se barahangabo bavuze? Ibi byose nibyo tugiye kugaruka muri no nkuru. Icyo tugusaba ni ukanda subscribe, like, share ndetse na comment kugira ngo tujye tubana mu biganiro n'amakuru tugenda tubagezaho ko bweje nuko bukeye, kandi tubonereho umwanya wo gushimira mwebwe mwese mwamaze gukanda subscribe mubana natwe mu makuru n'ibiganiro tugenda tubagezaho ko bweje nuko bukeye. Tubahaye ikaze. Arimba TV, kumenya amakuru kwanyu niryo sezerano ryacu. Turongeye tubahaye ikaze muri no nkuru yacu no munsi. Ni inkuru y'akababaro, ni inkuru yashavuje abatari bakeya, ni inkuru yuzuyemo ubunyamaswa, ni inkuru idafite ubumuntu na gatoya, aho abantu bafata umukecuru ukuze rwose imyaka 66 bakamufata bakamukegeta cyangwa se bakamuca umutwe bagasigaza igihimba. Ni inkuru rero yaje kumvikana hano mu ntara y'Iburasirazuba mu karere ka Ngoma mu murenge wa Rukumberi akagari ka Rubungo umudugudu wa Kabungo, aho uyu mukecuru ngo yaje gusangwa yaciwe umutwe, aho abagizi ba nabi bamuciye umutwe, uwo mutwe bakanawutwara haje kugaragara igihimba gusa. Aho rero inkuru yaje kumvikana igakwirakwira ku mbuga nkoranyambaga zitandukanye, aho abantu bose bagiye bagaruka kuri ino nkuru. Twongere tubahaye ikaze rero, cyangwa se twongere tubahaye ikaze muri ino nkuru yacu no munsi. Mwe mwese mudahwema kuba natwe, mwe mudukurikirana muri mu bice bitandukanye by'isi, mu Rwanda, hanze y'u Rwanda, mu ntara y'Amajyaruguru, mu ntara y'Iburengerazuba, Burasirazuba n'ahandi hose. Mwe mwese mwamaze gukanda subscribe, like and share ndetse na comment kugira ngo mujye mubana natwe mu makuru abagiye atandukanye tugenda tubagezaho mu bihe bitandukanye. Dukomeze tubahe ikaze kandi tubifurize komeza kugubwa neza. Ni inkuru rero yaje kumvikana, aho amakuru avuga yuko umurambo w'uyu mukecuru wabonywe ejo hagana mu masaa 5 z'amanywa. Inzego z'umutekano zihita zita muri yombi abantu babiri bakekwaho ubugizi bwa nabi, mu gihe hakomejwe iperereza ngo hamenyekane niba koko aribo bamwishe n'icyo bamuhoye. Ubuyobozi bw'akarere n'inzego z'umutekano bagiye ahabereye ubu bwicanyi bakorana inama n'abaturage ndetse banihanganisha umuryango. Bwasabye abaturage kujya batangira amakuru ku gihe no kurushaho kubana neza mu mahoro. Umuyobozi w'akarere ka Ngoma Niyongira Anatari nawe yemeje iby'uru rupfu, maze asaba abaturage ko bajya batangira amakuru ku gihe ndetse kandi buri wese akaba ijisho rya mugenzi we. Yasabye kandi ubufatanye n'inzego z'umutekano ko bajya bafatanya nk'uko babikora kandi bagatangira amakuru ku gihe. Yakomeje asaba abaturage ko abafitanye ibibazo by'amakimbirane babigeza ku buyobozi bakabafasha kubikemura mu mahoro. Ati ubutumwa duha abaturage mbere na mbere ni ihumure, ni ukubahumuriza, ubundi ni ukubana neza mu mahoro no kubahana buri wese akubaha ubuzima bwe n'ubwa mugenzi we, akirinda amacakubiri, inzangano, ndetse baba bafite ibibazo bitumvikana bakegera inzego z'ubuyobozi zikabibafasha. Meya kandi yakomeje asaba abaturage kujya batangira amakuru ku gihe no kugira uruhare mu kwicungira umutekano, aho yasabye abaturage ko baba aribo inkingi ya mwamba mu kujya bibanira neza ndetse bicungira umutekano mu gihe hagaragaye amakimbirane bagafata iya mbere mu kuyakemura. Ni mu gihe kandi abo babiri bakekwaho kwica uyu muturage cyangwa se uyu mukecuru bo bafungiye kuri sitasiyo ya polisi ya Kibungo, mu gihe hategereje yuko hakorwa iperereza ryimbitse rizagaragaza neza kuko niba ari bo bishe uyu muturage, maze bakajya gukurikiza amategeko cyangwa se bagakanirwa urubakwiye nk'uko amategeko agenga igihugu cyacu abiteganya. Abaturage rero babonye uru rupfu bakomeje kuvuga yuko ibi ari ubunyamaswa, aho abantu bafata umuntu bakamwica bakamwambura ubuzima, barangiza nk'abyo badahagije
bakakuraho igice cy'umutwe barangiza bakakigendana, aho ubuyobozi bwakomeje buvuga ko ndetse bwihanganishije umuryango wabuze uyu mukecuru, aho uyu mukecuru asize abana batatu bari bamaze kuba bakuru, aho barimo gusaba ko bahabwa ubutabera bakarenganurwa ndetse uyu mukecuru nawe agahabwa ubutabera. Umuryango rero w'uyu mukecuru nawo wakomeje kugaruka ku kababaro ndetse n'intimba batewe no kubura umukecuru wabo bakundaga mu buryo bw'amaherere kandi bubabaje buteye ishavu n'agahinda, ibintu byababaje abatari bakeya. Abantu benshi bagiye bagaruka ku buryo uyu mukecuru yari umukecuru mwiza, yabanaga neza n'abandi, yari umuntu w'ingirakamaro, umukecuru wari ufite ibintu byinshi yakoraga, aho yari umujyanama mwiza w'abantu batandukanye, abuzukuru be bamukundaga, abana bo yabyaye ndetse n'abandi bantu bose bavugaga bagaruka ku bunyangamugayo bw'uno mukecuru. Gusa akaba yaje kwicwa mu buryo bw'agashinyaguro, urupfu rw'agashinyaguro, aho bamuciye umutwe cyangwa se bamufashe bakamuca umutwe. Ni inkuru rero yagarutsweho n'ibitangazamakuru bitandukanye bikora muri iki gihugu, aho twavuga nk'Igihe ndetse n'ibindi bitangazamakuru byagiye bigaruka kuri runo rupfu, ndetse n'abantu benshi bagiye bagaruka kuri runo rupfu rwababaje abatari bake kuri social media platforms, aho abantu benshi bagiye bavuga yuko ngo uyu mukecuru yarenganye ndetse yazize urupfu rw'amaherere. Bakunzi ba Arimba TV rero tubashimire mwebwe wese mudahwema kubana natwe, mwebwe mwamaze gukanda subscribe cyangwa se abone, dukomeze tubararikire gukurikirana amakuru yacu azagenda agaruka, aho tuzabagenda tubabwira cyangwa se tuzabagenda tubamenyesha iby'urupfu rw'uno mukecuru uko byaje kugenda, nuko inzego z'umutekano zaba zarakurikiranye cyangwa se zikaza kubona niba icyo gice cy'uno mukecuru cy'umutwe kiraza kuboneka. Nibyo tuzagenda tubibabwira nkuko tugenda tubasezeranya. Amakuru yacu yo nakagaruka, mukomeze bane natwe, dukomeze twishikarize kandi basaba gukanda subscribe, like, share ndetse na comment niba ari ubwa mbere tubanye cyangwa se niba ari ubwa mbere uje hano kuno murongo mugari wa Arimba TV. Turagusaba gukanda subscribe, like, share ndetse na comment kugira ngo tujye tubana amakuru yacu bagiye atandukanye tugenda tubagezaho mu bitabo bitandukanye, kandi ntibagire ukanda no kazogera kugira ngo ujye uhabwa notification mu gihe hari amakuru mashyashya twa produce cyangwa se dushyize kuri chaîne ya YouTube. Tubonereho gushimira mwe mwese mwamaze kutwereka urukundo mudahwema kubana natwe makuru yacu agiye hatandukanye tugenda tubagezaho mu bihe bitandukanye. Tubashimire rero, mukomeze mugubwe neza, amahoro y'Imana bane namwe, turabakunda cyane. Mwebwe mwababajwe kandi mubabajwe n'urupfu rw'uno mukecuru mwakundaga cyane, Imana ibakomeze kandi aheza ni mu ijuru, ntago tuzababura, tuzabana nabo mu ijuru kandi tuzakomeza dukomerane nabo. Nawe ufite ibibazo bitandukanye muri buno buzima niko bigenda, icyo twagusaba no gusenga Imana kandi kwiringira Imana. Imana niyo mugenga wa byose, niyo igisubizo cy'ibibazo byawe, nawe yikoreye ngo yikorera amaboko kandi ntawe yiringiye ngo akorwe n'isoni, niko Bibiliya ivuga. Tuyiringire kandi tuyizigire, izasubiza ibibazo byacu byose kandi izabana natwe nkuko yabanye n'abatubanjirije. Turabakunda cyane, amahoro y'Imana bane namwe. Amakuru yacu yo nakagaruka, Arimba TV nicyo tubereyeho, kumenya amakuru kwanyu niryo sezerano ryacu. Mukomeze mugubwe neza rero, turabakunda cyane, amahoro y'Imana bane namwe. Ciao ciao. Amakuru yizewe kandi anoza acukumburanye ubuhanga n'abanyamakuru b'intyoza n'ahandi we yakuretse kuri chaîne ya YouTube yitwa Arimba TV. Kanda subscribe, like, share na comment, ntiwibagire gukanda ukazogera niba uri mushyashya kugira ngo ujye umenya amakuru agezweho kandi ku gihe. Arimba TV, kumenya amakuru kwanyu niryo sezerano ryacu.